Ariko nyine nyine. Sinama ndi kuvuga Ikinyarwanda cyangwa Ikirundi? Ngiye nakubwira ko nshaka kujya ngiye no kwinyagiza. Ubundi uba muzima. Dore ye, dore ye, ibyo se urimo urabikora ngo utere indi muti? Urimo urajya mu mvura ngo utere indi muti? Reba ye, yigirire mu mazi ahubwo nawe. Si ngiyi robine, icaramo, icaramo ndagufungurira. Ubwo we wicaramo. Ndakavaho. Wondeka. Cyangwa ngufashe Ubwo wondeka. Muvomere n'ayandi mu myenda. Bigufasha? Bigufasha? Bigufashamo mwereke ko ndi seri. Bigufashe? Yo, what's up my people? Wagwan, mumeze mute ntare zanjye mwariye? Sasa rero banza ukore subscribe niba utarakora subscribe, nkwereke utuntu tugiye kwikorera. Ahangaha utu ni uduki. Ahangaha mpagaze rinete zavunitse. Izi rinete ni izanjye tu, ni izanjye nsanzwe nambara. Ngiye kugenda, ngiye kuzambara ziba ziravunitse. Ariko ahangaha ngomba kuhakura video, nkakorera Mfura prank, kubyumva? Nkamushinja ko ariwe wazivumye, nyine ubundi nkamubaza ninde muntu wazivumye, ku mwana atavuna rinete n'ahantu ziba ziri, ninde muntu wazivumye? Okay, si we wabikoze, ninjye wazivuniye, ariko ndashaka kureba reaction yiwe, nshaka kumenya ngo, mbabare ataza kumbona, nshaka kumenya ngo arabyitwaramo gute. Tuze turebe niba agira amarangamutima, niba agira ubushira, cyangwa se namwe muraje murebe nyine umugore nishakiye. Mani mbabarire ntakubone, sibyo? Mbabarire ntakubone. Kanze muhamagare, ariko wallahi ntabwo nzi ngo arabyitwaramo gute. Banze ndye karungu, kano kaboro gashyira, ahubwo sino sound ndayishyira he? Ninyambara arayibona. Nze nyishyire ku mugongo inyuma, irimo mo imbere mu myenda. Ubwo amajwi nimwumva yaragenze nabi, muzamenye ko nari nahishe sound. Amajwi nimwumva yaragenze nabi, mumenye ko ari sound nahishe nabi. Okay, reba ukuntu bigize, araza kwibona. Ntabwo yabibona mwana gutya. Ubundi ndaza kumutera ubwoba. Okay. Baby! We, Fura waje hano? Ngwino hano nyine nkwereke. Nari nzi ko sha uragorana pe. Ibi ni ibiki? Nibiki? Ibi ni ibiki? Rinete. Gusa ninde wazigize gutya? Urimo urabaza ngo ninde wazigize uko? Nyine urimo urabaza ngo ninde wazigize gutya? Wowe nizo nsanze zifite. Nyine ndi kwibaza. Baby, ninde wamvuniye rinete? Nyine gute unyereka rinete kandi ari izawe? Nyine ninde wamvuniye rinete? Mbese ntabwo ubona ko zivunitse? Reka ndebe. Nyine ndabibona ko zivunitse, ninde nyine wazivunitse? Kuva ryari wangiza ibintu ugatereka hariya kugira ngo bize kugwa ku wundi muntu? Uri serious? Urimo urambaza niba ndi serious kandi rinete zavunitse? Mani ninde wavunnye zino rinete? Wenda wasanga ari umwana. Umwana gute ku kabati? Mani ku kabati ahantu zino rinete ziba zirambitse umwana yahagera? Ese urabona njye ndi umwana cyangwa ikigoryi gifata ikintu kigura amafaranga nkakivuna? None se nyine ahubwo gute ufata ikintu ukakivuna ukagenda ukarambika hariya kugira ngo undi muntu uza kuza kuzifata? Ese gute kandi atari njyewe? Ninde muntu wundi tubana hano? Ntabwo ari njyewe. Nyine ninde wundi tubana hano? Nyine ntabwo mwese urabona njye navuna ikintu mbibona. Turagura mani umereze hano. Mani wajya ureka wowe. Hano mani umereze. Uzajya ndeka iki? Urangiza ibintu uravuna ibintu. Ase mani wajya ureka kwitwara gutya. Wagiye ureka kwitwara uko nguko. Ubwo njye nawe uri kwitwara nabi ninde? None se ninde Umuru nyine? Tuje mu buriri niryamiye, dore imvura irimo iragwa ngo rinete rinete. None se Umva, njye ntabwo ntabwo nari ngiye ndagahinja kugenda. Gafata ikintu ubundi se ugiye hera? Aho njye ntabwo wakureba, nari ngiye kwigendera nambaye rinete, ngiye gufata rinete nsanga zavunitse. Ibi ni ibiki Mwese Mana? Utazambaye wapfa. Neza uhise ubyoroshya kuzivuna, uhise ubyoroshya. Biroroshye Uhise wumva ko cyane. utazambara ngo nta kintu nta Biroroshye byatarahuka. Hasi mutekereza. Ndetse nyine kankubaza, sibyo? Urimo urambaza. Ubu imyaka mfite ubu nafata ikintu mani nkakivuna. Ukakivuna? None se ninde wazivunye nyine? Ngaho vuga, ninde wazivunye? Wenda wasanga wenda warazicariye nko mu Ninde ipantaro. Uzi izi rinete ntabwo nazirambitse ku kabati nimugoroba ari nzima, wowe ubwawe ntabwo wazibona. Ntabwo naje Ntabwo nzambaye. Mbizi rero isi niba narize. Okay, I'm sorry, sibyo? Basi turashaka izindi ariko birapfa. Ndakwiyamye. Ntabwo ari Mbese njye amafaranga mbona. urayacura? Mbese ni njye wazivunnye? Iwanyu basigaye bacura amafaranga, mwohereze ujye ugende ubabwire baduhereza, aza kugura indi. Urazigura amabuye se? Ese ubu rinete nizo zigiye gusenya urugo? Yes. Rinete zizaba ingahe? Za bingahe? Haya ariyo yose ariko Za si bingahe menshi ku iwanyu buryo bacura? Za bingahe iwanyu bacura? Bashatse kuvuga ko iwacu tutabona utu tuntu. Nyine za bingahe babonereza? Mwana, ugiye ikintu hasi nsezera ugende. Ndekure wowe urangiza ibintu warangiza ngo ndi mu mikino, njye ndimo ndazana imikino. Ese ubundi nta Ndekura. nubwo Urumva iyi ngiyi ari imikino? Yego, urimo urumva ari imikino iyi ngiyi? Uzi ko wabaye sérieux? Urimo urumva iyi ngiyi ari imikino? Niko wabaye sérieux cyane. Wagira ngo uzi uko mbona umeze n'urimo kwisekera. Come on, ubundi ntabwo ari njye wazivunnye. Ninde nyine? Nshaka umbwire ninde Ntabwo wazivunnye. mbizi. Muvuge. Ese bivuga ngo ikintu ngo ni uko wenda umwana ari umwana, ngiye mukuru, bivuze ko ikintu nyine cyose ari njye ko Aha niba ahantu zibikwa umwana Turi babiri, ubwo ni njye nawe. Ninde rero wundi? Mwese Niba nawe. njyewe ntabwo nafata ibintu byanjye Cya mbere cyo sinambara ibintu bimeze utya wenda ngo Nyine ntabwo byambara, niyo mpamvu kubyangiza bikoroheye. Eyo. Niyo mpamvu kubyangiza bikoroheye. Sindekura mwana, wandekuye ako. Kuki ukunda kuzana imikino mu bintu byose mwana? Wanyanze se? Kuki ukunda kuzana imikino mu bintu byose? Ese wanyanze? Umva ibintu utangiye kwitekerereza. Ngaho ziteranye, fata. Ese ndateranya? Nyine fata nanjye uziteranye, wowe. Ubundi ugabanye imikino ngo ngaho. Basi Ziteranye. ndagushakira izindi. Ziteranye nyine. Ariko ntabwo ari njye wazivunnye. Ninde nyine, ninde? Ntabwo muzi. Ko wigira nk'aho tubana n'isoko n'amaduka angahe? Abantu iyo babana ari benshi ko aribo bitana ba mwana. Ntunyegere, ntunyegere, igira hirya. N'akazi nabo ngiye kukabona. Ese mwana, ako kabuze Ese ubwo ako gasuzuguro gakura he? Iyo tubeshye ni kugasuzuguro ko na mbere hose ntako najyaga. Ese ubundi reka nkubaze. Urambuze. Ubu ndi akana gafite ibintu kakabyangiza? Ngaho mbwira, izi rinete ninde wazivunnye? Ntabwo mbizi, ariko uwari wambona kuva waba njye nambara rinete. Ese niba utazambara bisobanuye kuzivuna buri uko wiboneye? Ese ntabwo Njyewe ari uzambara. njyewe. Njyewe uzambara. Nyine ntabwo ari njyewe. Ese ubu ngenda umwana nyine wafata ikintu kigura amafaranga nkavuna? Basi se nkora icyumba gatare. Ntiwongere kunyegera. Reba. Urabura kumbwira ngo ninde, ni runaka, ninde, ukambabarira. Mbese niba nta wundi muntu Niba tubana hano. wandakaje Okay, uzabyumva. Niba rero utari kubyumva neza rero, ngaho mbabarira. Mbabarire se? Ubu se izo mbabazi uri gusaba zirateranya izina rinete? Mwana, wajya umenya ko njye nta hantu namwe najya nambaye rinete. Mbese nta hantu. Sindekura, wajya umenya ko nta hantu namwe najya nambaye rinete. Simurambaza iki? Wanyanze? Ntabwo wanyanga se? Ndekura, ufashe ibintu byose uravunaguye. Kuko rinete Ese nizo ndekura. zidutandukanye ubundi. Okay, n'ubundi ubwo nta n'ubwo Uravunaguye, ubu se urabona niba uba washobora kurakazwa ntiwanaziteza. n'utu tuntu, ubwo n'ubundi si uwundi. Ndamaze, niba nagukunda ndamaze. Ngo niba ntarakazwa n'utu tuntu, utu se baradutoragura? Nigeze ntutoragura utu ngutu? Hari aho uzi badutora? Makuru inyuma, hari aho uzi badutora utu ngutu? Rekura. Atari njyewe wabikoze. Ninde wundi? Sinyifatisha, ninde wundi? Ntabwo twatandukana kubera rinete. Rekura. Fata iriya masahani yose ungabanyeho amagambo. Urandeba se iki? Mbese se Cyangwa winjire urataha mu muryango sangahe? uri hano. Urataha sangahe? Cyangwa wagenda ubaze. Ese uri kumbaza iki? Urimo urambaza iki? Ubu nijoro wambwiraga ngo ntacyadutandukanya, ngo ibiki n'ibiki, ntumbwire n'ibindi n'ibindi. Ese njyewe nishingira n'amafuti yawe nawe? Izi za bibiri nizo zituraka Turagura zitandukanye. Turagura mani meza. Nawe urasuzugura ugakabya. Mani turagura ibyanjye meza. Nyine mereza ibyanjye niba kuri we wamaze. Mereza ibyanjye yawe. Sha wabaye mubi. Ese simaze ubwo uzaraba babucuruza. Abo mereza ibyanjye. Siko biri gusa. Ndamaze. Mani turagura mereza nawe. Ese mereza Bahise ibyanjye. mbwira ko uri kunyimira. Ese uri seriye? Ese mereza Are you ibyanjye. serious? Mereza ibyanjye nawe. Nyine ngwino nkubwire. Ndekura turagura mereza ibyanjye. Nyine nkubwire nyine. Ndekura mubone mu nzu. Aha ngaha. Mubone mu nzu mani mereza. Mereza nigira hano. Mubone mu nzu. Ese mani wamvuye? Ese wamvuye? Nyine ntabwo ari Ese njyewe ndekura. wazivunye. Ntabwo ari njyewe wazivunye. Ninde wazibonye wundi? Nyine nawe ntabwo wambabara. Ngira mu nzu bikomereza nari ngiye. Ese uri seriye urarakaye? Se waretse mani kuba Ngira mu gutyo. nzu bikomereza. Biba gutyo nubwo ngenda. Ese wandikuye mwana? Maze ubanza umbabarire nubwo atari njyewe yabikoze ariko nzabikurikira abantu. Ngaho ugenda uzabanza uzinyishyura ubundi bugambo uzabumbwire. Si kubera iki Ese wabaye wavuyeho gutyo? mwana? Ndakubwira kandi injira mu nzu mugure hano. Nyine ataha inzira Wagira ngo kurangiza. uzi ko wagira ngo uri umwana w'igicamungu. Biriseri. Okay, niba wumva rinete nyine arizo zadutandukanya. It's okay. Nabyo Sibyo? urabishaka se? Ariko Nabyo urabishaka urabizi mwereke ko nyine nabitiye. ko ngukunda kumva. Nabyo urabishaka mwereke ko nabitiye. Ese ubundi nde kwifuza ngo dutandukane? Ngende mugenda. Ariko se wandekuriye ibyanjye mwana? Wandekuriye ibyanjye. Niba urashaka kwica. Urashaka kuyica. Niyo baba urashaka kuyica. Agire ku mikino. Njye nigeze mubwira ko nkunda imikino. Nigeze mubwira ko ngiye nkunda imikino. Wandekura. Shori, shori, shori. Ushobora kuba uzi ko mwana agiye muri gukina nawe. Ushobora kuba uzi ko aba ari imikino. Ntugira ngo ibi bigoro ntabwo biba bimbabaje. Ntugira ngo ibi bigoro ntabwo biba bimbabaje. Mbese ubabajwe na rinete? Rero ntabwo wagakwiye kuba ubindenganyiriza kuko nanjye nawe Haguruka umbwire mbirenganirize. gahanga n'umugihe. Ndekura. Mbirenganirize. Mbese ngiye ko natigeze nkanazibona ngenzi n'igihe wazashyiriye. Tuvuge ko no ku kabati aho nziye utahazi. Yego. Nawe ntabwo uzi. Ntabwo uhazi. Mbese nareka ubundi kumera gutya. Umwana mbabarira. Basi mpaguruka. Wagurutse se n'ingihe wakwicaje aho ngaho. Ninjye wakwicaje aho. Mbese ntabwo ukinkunda kubera rinete. Bivuga ngo ibi bindusha agaciro imbere yawe. None bivuga ngo nabyo nta gaciro bifite. Nyine bino bindusha agaciro. Nyine tuvuge ko nta gaciro bifite. Niyo Okay. Ngwiri iyi nzira genda ubone nkutangiriye sibyo? Uzagenda uzabona undi ugukunda utazakuvunira rinete. Ukumva. Genda niba rinete arizo zatwubakiye ubwo nizo zidutandukanyije. So injira mu nzu nigende. Aho ngiye. Nubwo nyamuze ariko nyine Sinama. Ndi kuvuga ikinyarwanda cyangwa ikirundi. Ngiye nakubwira ko njya kujya mu ngiye no kwinyagiza. Ubundi uba muzima. Dore ye. Ibyo se urimo urabikora ngo utere indi muti. Urimo urajya mu mvura ngo utere indi muti. Reba ye. Yigirire mu mazi ahubwo nawe. Singirobe icaramo ndagufungurira. Ubwo rero wicaramo. Kavaho. Wondeka. Cyangwa ngufashe Wondeka. muvomere n'ayandi mu myenda. Bigufasha. Ndugufashemo nkwereke ko ndi sérieux. Ndugufashemo, mbwira ko wagira ngo umwana uri umwana mutoya. Uzi ko wagira ngo uri umwana mutoya nabwiye arusha ubwenge. Niba waramvanye iwacu uje kunduhisha gutya kubera rinete, uri kumva, genda unsige n'undi umwana siyananira kumwitaho, singiye. Ngezwa mu nzu nigenda. Wowe se urinde wundi wo kumwe undi muntu wamaze gufata umwanzuro, genda, noneho urebe ko natazakwikuramo nkabishobora ubundi waneze n'ubundi nkaguheza. Sinjye mu nzu yawe. Wakwinjiye mu nzu ukava muri ayo mazi Ese mwana. Wandetse ukajya aho ugiye ninde wandeka? Winjizwa hariya mu nzu. Ndanze none urantegeka wandika uwundi wabonye nkorohera ukagira ngo umva uzasange bariya. Wagira ngo umuntu bari arimo arabwira igiti. Umva, uzagenda ubone, ukumva biriya bikobwa Basi, yeresha kamera hano. Ibi bintu nabimenya aranyica. Aranyica. Yewe sérieux, yego. Ibi bintu nabimenya, nangize gusa yavuye, ntabwo nzamukira. Nzamureba intambara zanjye nawe. Niba ndi mbose, niba ndi burehere hehe musaba imbabazi, niba biri bugende bite, ntabwo mbizi. Ariko cyakora guys, ngiye kureba ahantu, ngiye gushaka ahantu mba ngiye, ndagaruka nimugoroba yabyibagiwe, basi ndebe yuko basi byaza koroha. Okay guys, muzantenguhe, muzakomezanye nanjye. Cyakora reka mbabwire, nzanamusabira imbabazi kuri kamera ndebe. Okay, nzabazanira part 2 byumva nimugoroba. Ndabazanira part 2, nibwo ndi buyikore guys. Byose ndaza kubibereka, yambabariye cyangwa atambabariye, mubimenye. Ninjye urwishigishe, nzarwisomera. We kora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana hano kuri GITV. Njyewe nitwa Jenko.